ariko hari ayandi mashusho afite bambaye ubusa barimo gusambana kuko n'ikimenyemenye kugira ngo byumve nyirinzu yararambiye ubusambanyi bubera mu nzu ye abatega kamera rero kubera ko nawe ni umu social media influencer burana abishaka araturitse ikintu ubundi subize gute nimba atampaye amashusho nyarekure none muri iki kiganiro reka mbikwereke reka mbikwereke none tuyarekure rwose uzi none ibintu uzi ibintu yakoraga hano mu cyumba buretse umugore baratandukanye umugore wasabe nuka yamubereye imfura ntabwo bakibana umugore wasabe baratandukanye cyane rwose benshi cyane aho byasaga nk'aho uvuga ati ese sabe nawe byakubaho ati tayari ugiye kuza ngiye kukuyobora mu bantu bafite ubumuga ibyo bintu byaragaragaye banabitangiriyeho ariko nagata avuga ati se ubu ntiwaba uri kumwishima hejuru nanone niba umuntu ahuye n'ibyago ibyago nawe bitasanga nawe ubwawe bishobora kukugeraho kubera iki noneho ushobora gusa nk'aho umwishima hejuru ariko mu gihe atarantumira iriya cana wenda musaba yihindurira izina ayita ibishingo tv mu gihe atarantumira noneho reka mbabwire mu gihe nkiriho mu gihe atarantumira iriya cana nimba ikomeje niyikomeza ikabuminga ikazamuka hari abantu babateraga amabuye kubera ko ari abagore n'ubusanzwe ntabwo bari boroshye nawe niko wabibonaga Yes, it's Dream TV. We sound going to say ko umeze neza cyane cyose mu Dream TV. Tuto twana umunsi ku munsi kwadukurikira mu makuru atandukanye gatanu kuri gatanu tukabana hano hose abuhereye mu bice bitandukanye. Umve ko tugusukije cyane abarundi turabakunda cyane abanyarwanda bari muri za America, Canada, Australia na handi hose. Umve ko tusukije cyane. Kuri nasho ari kubona umuntu itakarabo k'Imana ari kure kuri miriro ya danje ya danje ya danje. Naza ati noneho kamutumire tuganire. Karabo k'Imana turakwakira kuri Dream TV. Ndishimye kandi nsuje n'abantu bakurikiye Dream TV. Imana ibahe umugisha cyane abakunda karabo k'Imana abatankunda nimushaka mu mugende rwose ako buri munsi muri kuremera ya danje n'abantu bakomereye nabi nabibonye bamereye nabi gute muri comment bakomereye nabi imihanda cyo tuvuga ngo izi mbuga za YouTube ni imihanda se nta mihanda igibura haba abarwayi bo mu mutwe cyangwa se abo kera twitaga abasazi ibyo rero ntago byandangaza ako umuntu bitasabe kabisa ntago muri kujya imbizi ntago tujya imbizi gute se nukuvuga ngo umuntu bita sabe urabona ko we karabo iyo umugezeho kubitira mu mavi sinzi impamvu kubitira mu mavi gute ariko mwajye muvuga ibintu muba munahagazeho inkuru ya sabe rero wayakiriye gute we karabo nayakiriye uko namwe mwayakiriye cyokora wenda we sinzi uko yakiriye ariko ngiye buriya nkuru ya sabe yaranshimishije cyane yes kubera ikiro yagushimishije kubera ko ari umusosho ari umunyamakuru w'umustari akaba yarihishaga mu bantu yaranze no kugaragaza isura ye akagira gutya akajya gusambana akaza gusimbuka igipangu bagiye kumufata akavunagurika gusa icyo musabira nuko yazakira akagaruka gusa mu makuru mfite nuko sabe ngo atazongera kugira gute kugenda ntambago rero jyewe nk'umuntu uhagarariye umwe mu bantu bahagarariye abafite ubumuga nahise mwandika mu ikayi kwandikamo abafite ubumuga amaje no kumushyiramo se namushyize mu ikayi y'abafite ubumuga nyine ubwo se niwaba wihuse kara niwaba wihuse naba nihuse gute amakuru afite neza ko atazongera kugiriye neza wigeze ubona se wegeze ubona wenda avuga utundi tuntu two gushaka kuba yanyataka hari abantu b'inshuti ze bibeshya nyatake noneho mite mpagarika intuza mpagarika imbago yari kuzafata noneho n'imbago se zirimo yibeshye anyatake noneho mbwira abantu batanga imbago mbabwira nti nimuze guhimba mu bantu muha imbago sabe nimo muha imbago mbese nabonye cita magic akora ikiganiro yagikoranye n'umuntu cita ni cita se ubona yuzuye mu mutwe bibona gute cita twaramwihoreye wenda ugira ngo nuko ari umuntu muzima wowe urakoresha ibiganiro ugakoresha n'ibiganiro umuntu nka bishop gafaranga cita buriya na munenze nabonye ikiganiro yakoranye na bishop gafaranga cita uzongera gutumira bishop gafaranga uzongera gutumira bishop gafaranga ni twebwe nawe turi imbere kubera iki rero ngegera bayitumiye sinzi ibyo bayibashije ngo ibigarashe ngo kuki abantu ngo babike ibigarashe wowe uzi impamvu ibigarasha byabayeho wari uzi ijambo ibigarashaho ryaturutse wowe bishop gafaranga
akora mushari bari kuvangwa n'ibintu bintu bitari byiza ijambo ibigarasha we bishop gafaranga uzantu ryaturutse ukaza ngewe berega barakogeje nawe barakogeje we wigize nka mukobwa babwiye ngararenza arenga ni wabo we barakogeje wumva kuzubwenge erega turaza tugutera usite rugira ngo urumuntu wa danger we we bishop gafaranga wowe bishop gafaranga n'uburaya bwawe wowe wirirwa watanye umugore n'abantu ukaza gusambana na ugahita ujya gushaka uriya mwana w'umuhanzi kazi ukamutesha impano akaba yarazimye we nason ufite wowe bishop gafaranga we uraza gushyigikira abantu barwanya igihugu we wagicucuwe uraza gushyigikira abantu barwanya igihugu amaraso yamenetse kugira ngo uyu munsi igihugu kibe kimeze neza abana b'abanyarwanda bahatikiriye ubuzima bwabo bwaratikiye uraza kuvuga ibintu nk'ibyo ubutazi n'amateka y'igihugu nta soni ufite wowe bishop gafaranga mu byo uzongera gukina nabyo ntuzongera gukina n'igihugu wowe ariko nabonye mu byo uzongera gukina nabyo ntuzongera gukina n'abantu igihugu cyahaye last warning ntuzongera gukina n'abantu igihugu cyavumye ariko karagira ngo wabibonye babanje gukoresha ikiganiro umuntu bita digidigi ari kumwe na Krenia uri amadederi nano bo baraje bavugira digidigi ni ifuti yange digidigi ni ifuti yange nguca kumugarukaho kimwe reka mvuge iki kintu kimwe ntuze kumpa mu nkokora wowe nta kibazo nimba uyu munsi igihugu cyaravuze ngo habeho ubumwe n'ubwiyunge yego perezida wacu dukunda his excellency reka namuteresa isaruti akavuga ngo habeho ubumwe ubwo bumwe nibwo turabwemera nanjye ndabushyigikiye gusa kuba hari ubumwe ntago bivuze ngo buri muntu wese aze yikora ibyo ashaka ngo ni uburenganzira bwe ngo ni uburenganzira bwe uburenganzira ubundi ni uguta umurongo kurenga inzira ni uguta umurongo ni ukugonga barabogeza namwe mukisaza mukaza mukigira ibitangaza cyo kuri cyo nashimye imana ni ukuba iriya cano ishyigikira abantu nka bagafaranga yaratangiye guhomba nabonye n'abantu baragiye abantu bagiye bayikoreraho amafaranga nabo baratangiye gukena nabonye bishop gafaranga arimo aravuga ngo inzu ye yiri bugesera ngo nibayigure ngo yahombye yari yahomba se yari gusaba ngo bamwongera mu menere yari yahomba se yari yahomba yari gusaba bamaze nkubwire zino zose izi zose ni ingegera ziba ziri ku macano utamenye iyo uzaturutse ahubwo se ko bavuze ko abantu bari kuvuga kuri Sabe aribo bagome ngo ni abagome cyane ngo barimo barabigiranya nk'aho bahuye nawe ngo banamwica ariko baba batangiye gusa nk'aho bavangamo ibintu bindi ngo bahuye nawe bamwica ibiganiro bavuga ibyabo ngo bahuye nawe bamwica niko bamwica se bamuzize iki ntabwo ariwe wa mbere usamba ntabwo ariwe wa mbere usambanya hano mu rwanda si nawe wa kabiri gusa icyo nabwira sabe sigaho gukomeza konona abana b'abanyarwanda akazi witwaje ayo mabyi yawe ngo ni amafaranga sigaho gukomeza konona abana b'abanyarwanda akazi wonona abagore b'abagabo witwaje ubwo bufaranga bwawe we barakogeje rega nawe uriyogeza igihe cyawe cyageze barakogeje rega uraho nawe urimo uraza urasambana urava Kimisagara gusambana ukajya i Remera ugasambana ukajya Kicukiro ugasambana ukajya mu Bugesera ugasambana ukaza Gikondo ugasambana ngo barakogeje wenga ufite amafaranga we si ko hari abantu baburaye sarasabe si ukumurenganya iriya video hari ubwo igaragaza ko yaravuye muri ibyo bintu icyamunyegereza hano gato nkwereke icyamunyegereza hano gato ngo nkwereke keretse umumaye hano gato keretse umumaye hano gatoya urumva wamukorera nk'iyi inshyi ebyiri paf iburyo n'ibumoso kubera ko yagiye ku mugore w'abana cyangwa umbona gutya wowe nawe ubona dukorana ibiganiro ukagira ngo wenda nagiye mbona n'abantu benshi babyivuje ngo kara wewe ngo ukuntu ngaragara ngo ubwo se ngo wabasha nde uzanyigereze nk'umene ariko karabo none tugarutse kuri kese ya Murungi Sabe wabonye ko bari abantu bakoresheje ikiganiro uriya mudamu bivuga ko yatabaye Sabe yahageze mu bantu ba mbere hari amakuru ari kuvuga ko uriya muntu bashobora kuba bari bamwishyuye akaba ari yishyuwe kugira ngo
aze ahita ashira kuri kese kuri ngwiro nebe sabe baba muretse tuze tuvuge ngwiro ndebe cyangwa se kese tuze dusanga nyine bayi crossing tu dusange na makuru ifitiye nyine ifite afate tuyi crossing amakuru arahari yari no mugikari arahari impamvu karara hari amakuru yanze gushyira hanze nuko yanze ko ribi mukurikirana ariko hari ayandi mashusho afite bambaye ubusa barimo gusambana kuko n'ikimenyemenye kugira ngo byumve nyirinzu yari yararambiye ubusambanyi bubera mu nzu ye abatega kamera rero kubera ko nawe ni umu social media influencer burana bishaka araturitse ikintu ubundi subize gute nimba tampaye amashusho nyarekure none muri iki kiganiro urashaka kugira views miliyoni nyakure kuri wowe zaratubatemo oya oya uzabanze nawe unyereke buretse oya buretse Nase na yarekura hano ikigari yose hagashya biturutse hano kuri Dream TV. Ariko reka none reka mbikwereke. Urashaka amashusho nyarekure none? Reka mbikwereke. Reka mbikwereke none. Tuyarekure rwose. Tuyarekure kara, tuyarekure. Nase na kara uri kugenda ureba n'amashusho. Nuko bango uri amugore aya mashusho unameze ndamusenyekeze hanze. Urimo kumva? Yana ugiye kuba nka babandi bakanyisha ati foto ndayikenda ndaje uzi none ibintu uzi ibintu yakoraga hano mu cyumba buretse none haya mashusho nyashyize hanze urumva nyashyize hanze abanyarwanda eh yazana tereka abanyarwanda oya buretse ye baba zana Narano kara zana. Yeba umva cyo kora mani umutipe cyo kora akazi. Uyu mutipe aza akazi bya danje. Hari nabantu bagiye basa nkaho batebye akavuga ngo yari yakoresheje imbaraga nyinshi ngo mu gusimbuka. Imbaraga zitezi banye. Ngo yari yananywe none umve umusenzi ngana nkwa ngufu. Ako no komuse n'inzu ko sinahenze. Ni za ngufu ngo yari yahuza tuma ibyuma hari ya ruguru. Hari azagikondo. Aho karabo basasoko muraharabika. Ubundi waharabika. Umukire Gurundebe yaseye mu kantu yaratoye. Erege inkuru za Sabem. Eh. N'umugore we nuko yanze kushyira hanze amakuru. Umugore we baratandukanye. Umugore wa Sabe? Nuko yamubereye imfura. Eh. Ntabwo bakibana. Umugore wa Sabe baratandukanye. Cyane rwose. Kuno base ko hari mu harantu nabyumvishije ni makuru nagira giye nkurura bivuga ko irankuriba. Umugore ngo yari hanze y'igihugu. Nyine yarari hanze ariko kubera ko Saberega ntago yari uriya mugore wenyine arafite ntago ari ngwino ndebe wenyine yasambanaga nawe hari nabandi benshi hari nabo nza amazina yabo bwa madam Teogene nkuko bivugwa ngo nawe ngashaka kugira ariko oya ya madam Teogene we ntago mbiza ariko amakuru nayo arimo arahwihwiswa yari umuntu wamaye amakuru nimba arimo arabeshya shangwa yajyaga ngo gakora akazi gagasasanura Ese sabe wenda kuba cyakora mani cyakora nimba akora nimba koze inzahuke nimba koko ibyo bavuga ari byo nimba koko yaragiye ku mugore wa Teogene akamurongora sabe yaba ari gikenye mu gihe inzahuke yamuhaye ibiganiro mani akamugirira neza nimba koko yararunguye Asia nkuko babivuga sabe yaba ari gikenye akwe kinkuru za sabe ubundi zaje ugasanga abantu bose bazisamiye hejuru no kubera iki ugasanga mu rugi sabe ahuye n'ikibazo nka kuri video yagaragaye ariko ugasanga nta muntu uri kumuvugira neza nese umuntu wajya atagiye kumuvugira neza nabonye ari cita wenyine cita no utangiye kuzana n'ano nkabaga franga abo ba niwongere ko mbabarire niwongere kumbwira cita urumva eh cita uriya ni inkoma mashyi yinjiji itazi nibyirimo ishaka kwataka abantu we cita urongera kwataka abantu hano nawe turakwataka wowe cita akakantu kagira introduction cita ngiye nakubahaga urongera kugira umuntu wataka urongera kwataka yago mu buryo bw'amarenga bw'ubufuti bwawe wibeshye ubifate ngo bimeze gute uretse gatoya winsha mu ijambo nawe wowe cita ubifate nkaho unciye renga renga wibeshye wongere wataka yago wibeshye wongere wataka yago uciye mu marenga wibeshye
none iyo chano yawe none urebe urebe ibirubiya nudaho iyo chano yawe ngo ni chita magic nubo ni da flopinze do unyitimbwa yago nigeze kwabwira ibya Sabe eh ya nigeze kubabwira ibya Sabe ari nabandi nagiye mbabwira ariko nako ibya Sabe nari babwiye mwana bibuke ariko we chita urongera wataka umuntu witwa uhita yago turi barangura nako we ntanubwo twakwibarangura ni box wibeshye wongere wibe umva ariko yago nagarwe bwa mbere cyane nibibazo bangubwire kene ari inshuro ya mbere umva ngubwire ikintu kimwe chita nimba urumugabo nimba urumugabo urumugabo nanjye ndundi wibeshye none wongere ukora indi nkuru imwe noneho ndabikubwiye wibeshye n'inshuti zawe n'imiryango yawe bakugira inama wibeshye uyikore wibeshye wongere ukora indi nkuru kuri yago wibeshye wongere ukora indi nkuru ku bantu bose bagiye bavuga kuri Sabe bamuvuga nabi avuye gusambana ukabishyigikira wibeshye noneho noneho tubonane ese kara wowe ntabwo ujya ubona ko Sabe ashobora kuba yararenganye ngo noneho yarenganiye iwanyu niba ararenganiye iwanyu ugenda umuvugane gusoroseka iki ese ko warakaye byagenze kugira ngo nseke noneho ubwo urumva ibyo urimo uravuga bishimishije aho tugomba no kurenzaho nyakugera Jean Paul wabivuze hejuru y'ibintu byose hejuru y'ibibazo bihari biri ku isi tugomba kurenzaho murashaka kwataka ngo murashaka kwataka yago aye wowe niwabonye irene ukuntu yahise asubira inyuma ntiwabibonye irene nawe afite umugore wambwiye ngo afite umwana we ntanamubonye umwana mbona nawe afite uruhara nk'urwa irene ibaza umwana wavukanye uruhara ariko none ibi bintu birimo birabera muri iyi mihanda nabyo eh ariko irene yarabaretse yanze kuza mu mihanda yakwibeshye se akongera akavuga ibyo weya noneho nimba ari umugabo niyongera avuge tumuvuture yibeshye umva mvica nkubwire umuntu witwa Irene muri Ndahabi baramwemeraga ariko kuba yagendana na Sabe niyo mpamvu turimo turamwataka we Irene garuka mu murongo wibeshye wongera utane ibyo kutubwira ngo wize ngo za kaminuza ngo wize ngo itangaza nk'inga nk'eshu ngo nk'eshu wibeshye nawe ariko Irene n'inshuti ya Sabe biramureba noneho biramureba ashobora kumuvugaho nabi umva yibeshye nawe yongere yatake yago none hareba ibintu bimubaho kubera iki yagora kubera ko yago ari intungane kubera ko yago atagomba kuvugwaho impamvu ni iyihe bivuga ko yago yamaje no kugera mu gihugu cya Canada mwana ikintu kigiye cyambabaje urumva tubwire yago ngo yamaje kugera Canada nibyo cyangwa cyambabaje turabona ko umuntu bita Murongi Sabe nase kara aya mabiba bari kumutera bari kuvuga ati yakoresheje tijara we bamuzanye muri bino kubera iki ngo niwe ushobora kuba warishyuye kugira ngo ino kese ngihitirangira ngo abantu nka ba disikirema ba puniti ngo barishyuwe kugira ngo bazavugire neza ngo Sabe byagenze bite ngo yatanze amafaranga yishyura abantu nka ba disikirema na puniti ngo bavuge neza Sabe tijara kabendera oya uriya nta kintu namuvugaho mwihorere uriya n'inshuti yanjye gusa nawe muri runono ndimo ndamurya insataburenge ndimo ndamuneka nimbona yakoze ikosa nawe nzarivuga ariko ubu nta kibazo afite gusa namugira inama yo kuva ku Isimbi TV tijara kabendera mbabarira uve ku Isimbi TV mbabarira kandi ndakwinginze mbivuze mbikuye ku mutima va ku Isimbi TV ndakwinginze basi ngwino yago aguha umwanya kuri yago TV show ariko va ku Isimbi izina ry'Imana tija ari hantu urakura icyangiro kandi uraza no kuhakura imivumo ya yago ya Sabe sorry imivumo yago yavumye Sabe iraza kuhukurikirana nawe rero hafi nuhava imivumo ntagire bukugereho ariko yago yarishimye nanone kuba Sabe byarahise bibomoka kuri urumva abantu babonye Sabe bamubona mu ishusho batari basanzwe bamuzi atishima se ntabwo bifuzaga kapfa ariko nagiye gusambana n'abafana yari afite wabonye ko bikibomoka abantu ntabwo bamushyigikiraga bose nunamushyigikiye none reka nkubwire iki kintu nunamushyigikiye ni ikigoryi ushyigikiye uriya muntu wagiye gusambana ni ikigoryi nka we ni indaya ngenzi ze ni ibirumbo bigenzi bye benshi cyane aho byasaga nk'aho uvuga ati ese Sabe nawe ibi byakubaho ati tayari ugiye kuza ngiye kukuyobora mu bantu bafite ubumuga ibyo bintu byaragaragaye banabitangiriyeho ariko nagatavuga ati si ubu ntiwaba uri kumwishima hejuru nanone niba umuntu ahuye n'ibyago ibyago nawe bitasanga nawe ubwawe bishobora kukugeraho kubera iki none ushobora gusa nk'aho umwishima hejuru yaramwishimye hejuru se ariko bisa nk'aho iyo nkuru yakiriye umuntu nka ndimba ati naravuga ati Sabe nawe ntabwo nari nzi ko ibi bintu byakubaho
ukabona yishimye ntago giye namwishimye hejuru buda bane irangura yashimishije wowe nkuko ubibona nabahe ntago mbasi wowe yashimishije ba mbere ni jewe eh ariko agutumiye akagwereza ikiganiro mwakwiyunga ibintu bikagenda neza nantumira bizaba bizagenda neza ariko mu gihe atarantumira iri yacu n'wenda musaba yihindurira izina ayita ibishingo TV eshingo nanone mu gihe atarantumira birebwa n'abadiaspora mu gihe atarantumira none reka mbabwire mu gihe nyiriho mu gihe atarantumira yacu no nibikomeje nikomeza ikabuming ikazamuka nanjye nzafata ya mbere mu kuyirwanya kandi nzayirwanya sekara imbaraga zawe hejuru abantu bafite amafaranga none bo baba diaspora urumva ikintu wakora ayo mfite ni bipapuro aso mbaye ufite twaza tukagiranya na none reka nkubaze reka nkubaze nubwo nayazi reka nkubaze ndashimira iki gihugu ndashimira igihugu cyampaye ijambo umuntu ufite umuga bw'uruhu ndanashimira RTV yantumiye na televiziyo y'u Rwanda ndanashimira ijwi rya Amerika ndanashimira n'abanyamakuru bose bo mu Rwanda bantumiye ndanashimira BBC abantu mwese munkunda mukunda abantu bamufite umuga bw'urunda bakunda cyane nkanashimira abayobozi b'u Rwanda by'umwihariko His Excellency Asaluti ndagukunda cyane papa niwe papa mfite kuko papa ntago muzi ndabakunda impamvu mwamubona nitwara gutya ndabizi iki kiganiro inzego zari bushobora kuba zinagikurikiye suko nataye umurongo hari abantu badusajije mu bwonko batwima ibiganiro harimo uriya Sabe niyo mpamvu mba ngira ngo mubwire yumve mutaza kubona iki kiganiro wenda mukakigaho bayobozi ba RIB mukavuga ngo uyu muntu ngo karabo ngo bimeze bite ngo turaza kumwiga ngo yani munyigeho pe nago nataye umurongo sindi ikigarasha igihugu ndacyemera ndi umuntu wo muri FPR ndimo imbere n'ikimenyimenyi ndi uwo mu bantu ba mbere bamamaza FPR rero ikindi ibyo mubona narengereyemo wenda nibwo mushobora kumpamagara ukambwira ati karabo wenda hano hantu ugabanye umuvuduko ariko nimumpangira ibintu byo kubana ngo karabo ngo turamufunga oya ntabwo ndi umukina n'isi nananiranye ndi umwana wumva ndi umwana w'abantu nimugira ikibazo ibyo nkora ndabizi ariko kandi nemera ari ahantu kabisa byagaragaye ko umufitiye bwo akantu katari keza uba nk'umuntu waguhemukiye nawe wakumye ikiganiro washyizemo akantu ko kurakara kuko hari n'umuntu naganirije nawe arambwira ati Sabe namusabye support none arangije atamaza turi uwo kwandi gahita nanamubroka uwo muntu urumva mu by'ukuri umuganirije cyangwa se nka Sabe yaje guhura na kese bigakubitira n'ibyo yamukoreye urumva ntabwo yamuvuga neza ariko nanone nk'umuntu ashobora kudategeka akavuga ati uyu muntu ibyo aribyo byose nubwo bino bintu byamugwiririye ariko ni umuntu afite ibintu yakoze ni umuntu ufite ibikorwa ni umugabo nyamugabo kubera ko ari byo yakoze abandi bantu batakoze nyaka ko nawe ubizi oya Sabe ntabwo nshaka kongera kumugarukaho ntaza gucumura ntabwo nshaka kumugarukaho cyokora Sabe Imana imubabarire buriya nureba njyewe abantu banyanga abantu bose banga akarabo k'Imana batifuza ko natera imbere yewe niko bikomeye kara ko ari akari ninde wakubabaje byagenze gute bashamani tubyihorere byagenze gute none se wenda katura kuri kano kantu ibyo wenda katuna byihorere iriya televiziyo ariko leta mbabare ikamfungira televiziyo y'Isimbi TV iyo mbonye iriya televiziyo numva merewe nabi ni ukuri kw'Imana ese karasi yafashije abandi bantu se n'abantu benshi kw'Imana iyo mbonye iriya televiziyo ngo ni Isimbi TV uriya mutitanye mu kiganiro ndababara none iyo mbonye arimo aranyuzaho abantu ngo yewe ngo murabona ngo abanabona agiriye neza ndababara cyane mu bantu yagiriye neza iyo ntabonamo karabo k'Imana irambabasa ariko afite abandi bantu yagiriye neza nanone abo yagiriye neza ni bangwino ndebe yagiye kurongora yagiye gusambana nabo abantu bavuga ngo ubundi bari abagore ntabwo boroshye hari abantu babateraga amabuye akaba ati bari abagore n'ubusanzwe ntabwo bari boroshye nawe niko wabibonaga ntabwo mbizi ntabwo nagendanye nabo nta nubwo narongoranye nabo ibiganiro byabo cyokora reka mbabwire uriya mukobwa ngwino ndebe urumva hagati ya Sabe na ngwino ndebe harimo umwutera umwako hagati ya Sabe na ngwino ndebe harimo umuntu umwutera umwako yaba arinde ashobora kuba ari Sabe cyangwa ari ngwino ndebe ariko njye mu ruhande runini nabonye ari Sabe ashobora kuba ari Sabe utera umwako ariko baravuga hari abantu bajyaga bavuga tuve nka disikirimara kantu yakoze aravuga ati Sabe
uyu mugore mumenyana ni wo kugaragaje kandi akugaragaje nabe urumva ngasabe mbere kuntu bamuvugaga byari ibintu biraho wenda akoresheje umuntu ikiganiro bakamushije akashaka kuba yari zonkunga cyangwa se bazigabanye byari byo bivuga ibintu by'ubusambanye nibyo by'ubusinzi byaje byaje ariko afashije abo bantu bimanga rero bakavuga bati sabe izimanga ushobora kutazigire amahirwe zishobora no kuzaba aribo bantu bazakurangiza nawe niko bibona abantu bazamurangiza se kuko yagize ati bazatuma feyiringa cyangwa se ariko umuntu aba ari hejuru akabaho n'umuntu ushobora gutuma agwa hasi ugasanga abo bantu bazatuma downfalling ajya hasi cyokora oya ibyo ngiye urambwira uyu murajya muri byinshi ariko giye ikintu navuga umuntu witwa Sabe kuva muri etage yigeretse muri kanivo yigeretse akajya mu ntuza mu gipangu nabonye kitanakore finissage akanarinda hagisimbuka hakubundi kiriya gitsina afite banza ari inkunguzi kiriya gitsina banza ari igikunguzi kubera akusimani wa igitsina cyane akunanira wabura gufata udufaranga ukajya gukodesha akumwa uriya mutipe rero nta nubwo yiwakweri yafata udufaranga akajya gukodesha barahantu bari basanzwe bahajya njyewe Sabe nari naramuhaye iminsi nijye muntu wabivuzeho bwa mbere Sabe reka nongere noneho mbivuge Sabe ngiye kukubwira ibi bintu urimo urandeba neza muri televiziyo yawe ndashaka kubwira Sabe iki kintu Sabe uremera kwiyunga nanjye cyangwa uremera guhomba biriya byose ufite ibintu ni bibiri iyunge na karabo k'Imana biriya byose ubona birimo nibikwe ni imivumo nagiye nkuvuma ifatanyije n'iya yago uremera ko nge nawe twiyunga cyangwa nongere nkubatse ikintu Sabe aho uryamye cyangwa aho uri hose nkurikira neza nyumva neza uremera ko nge nawe twiyunga ukancishisha kuri ya televiziyo nkayesha umugisha ukanabwira abantu ba ukababwira uti karabo k'Imana mujye mumukunda cyangwa nimba utabikoze nge nawe turi katikati turi mbiri ndese kara murakugire nawe ni ngoma nangu mugire nawe gira ngo umuntu yakugire nawe nimba temeye kuyunga nangiye umva umva gira ko agire ashobora kugira iyaga nimba temeye kuyunga we Sabe nimba temeye kuyunga nangi nge nawe turi katikati hasi ejo turi kumwe kandi nge nanubwo najya hasi yewe yindwanya ya tari turi kumwe kandi we nagwanisha uranga kumi bigano ku gateleviziyo kamaje kugira miliyoni karaje kagende uraje ukaburi kandi gashobora no kugenda kagiyeno niyo nkuru yakwigwa hehe karabo bivuze gutya iyo nkuru ikaba none se uriya muntu ari wahanuye yago igihe yago yari arimo avuga ibye hari umuntu wahanuye aravuga ati mu minsi mike mu gihe cy'amezi atatu hari umuntu ugiye kurwara akajya mu bitaro kandi akamara igihe kinini ibyo ni warabibonye muri ayo mezi atatu nanone hakazabamo undi muntu uzafungwa w'umunyamakuru karabo uvuze gutyo ugasanga hari uwafunzwe se mirangi bagutambikanye ninde wafunzwe se ushobora kuvuga amagambo karenge gusa ariko ngiye ikintu cyo navuga yaravuze ibiri byo nta wamenya you never know ikintu cyo navuga karabo urumva nka Sabe yahuye na kesi ariko ikubitana n'uko ari amakuru yavugaga ko ashobora kuba agirana umubano udasanzwe n'uriya mugore ngwino ndebe urumva irankuru kujya hanze na yago yari yamuvuzeho akanashimangira ko urugo rushobora kuba rwarasenyutse ari bo warusenye biriya bintu bigahita bijya hanze ari amashusho akajya hanze abantu ahubwo bawite bafatiraho byaranabaye bafatiraho ariko nanone abantu bakije umuriro cyane kwa Sabe basa nk'aho birengagije ko uwo Sabe nawe adasanzwe avuga ariko warasanga nanone arengana ugasanga mu by'ukuri ari abantu bagendeye mu kigare batigeze bikira avuga atari kuyu muntu baba bari kuvuga gutya nta byiza yakoze ese ni uko yateye imbere akarusha abandi bantu bose bakaba bari kumugwanya kugira ngo nabasubire hasi wowe ntabwo ushobora guhita ubibona gutyo reka njyewe urimo urashaka kunyinjiza mu mitekerereze y'abandi bantu kandi njye ndimo ndavuga ibyanjye ibyo abo yimye ikiganiro cyangwa se ibyo abandi bantu yahemukiye bakaba bashaka kumushyira hasi batitaye kuba yafashije ibyo birabareba karabo k'Imana ariko imihanda iba yashyushye ndamukunda imihanda iba yashyushye tugera tunasenenga wote imihanda iba yashyushye shimira abasirikare mwese mudukurikiye big up abasirikare mwese aho muri hose ku isi
cyane cyane by'umwereka abanyarwanda n'abanyarwanda kazi w'abasirikare n'abandi basirikare mwese mudukurikiye ariko mukunda abanyarwanda nshimira abapolisi mwese mudukurikiye nshimira abadaso nshimire abantu bose bakora mu nzego z'umutekano asaliuti kabisa imana ikomeze ibarinde cyane nshimire abayobozi mwese kuva ku rwego rw'isibo kugeza ku rwego rw'igihugu mwese abayobozi mwese munkurikiye imana ibahe umugisha yes ndabakunda cyane abanyamakuru mwese munkurikiye mukunda akarabo k'imana ewan asaliuti ebana kabisa cyane namwe ndabakunda imana ikomeze ibarinde abamotari abashoferi abakanishi abahanzi abanyonzi abacuruzi abakobwa abasore abana batoya abagabo abakecuru abasaza mwese ndabasuje cyane imana ikomeje ibahe umugisha barundi mwese abarundi mwese ndabakunda cyane yes yo man abarundi mukunda urwanda ndabakunda nanjye nase karabo k'imana yaman wende ubonye ibintu babivuga muri showbiz ubujyo iyo umuntu hari ikintu kimubayeho bamwataka birayo bona ariko byagakwiye cyangwa ari ahantu abantu bashobora kuba bagira bakarengera wowe ubona gute barengera gute basanga batatse umuntu ariko bamwatatse cyane bamuzanyemo babazanyemo famiye bazanyemo private life ye ugasanga mu byukuri hari mirongo abantu bashobora kuba barengeye wowe ntago ujye ubibona hari abarengera ariko gye ibindi byo kurengera ntago abarengere mbazi gyewe abarengere nawe uzajye kubashaka kubaha imikoro bavuge showbiz urabona iri gukorwa neza ibintu naribe showbiz iri gukorwa neza naribe showbiz wonabonye urimo urayica ni muyoboke Alex wenyine bane barimo barakora neza nare ako muyoboke Alex ngewe ndashaka kuza mukore ikiganiro muyoboke Alex yaza akashaka kurira ku itangazamakuru ngo abantu ngo barimo kwica umuziki we muyoboke ntago ari we wazanye ibintu byo gushaka kwica umuziki si we waje ufasha abantu bamwe abandi ukabihorera none utangiye kubona ikibuga cyicuritse abana bato nka bakoci gahere barimo baragukorana none ngo urashaka kurira wige koci gahere ntumira ahubwo kira muri gengo yawe kugira ngo uzankire muri aba bantu baririmba k'inyuma oya oya abya barimba k'inyuma WhatsApp to them ariko jyewe nka karabu k'imana ushobora kunzana ukankira muri timu yawe ukanyihera kuri uwo mufungo cyangwa niba utankira muri timu ukanyihera no ku mafaranga koci gahere ndakwemera njya nkunda no gukurikira televiziyo yawe witwa ba VIP utanga inama nziza cyane kabisa bro oya jarashaka ko agasa uzinga ngo turagushimiye usugurumva ibyo binari byo imana iba mugisha rata abantu mukunda karabu k'imana nayo ndabakunda abatankunda nibahure n'ikirungura nibarwara inzoka nibarwara impiswi imana iba mugisha karabu k'imana bamere nabi bari rwani bari ne champions